mu ntego yo gutegura umugeni wa Kristo ku isi. Ntabwo yari azi aho bizabera, nta nubwo yari azi igihe nyacyo, nubwo yari umwana wavutse mu muryango w'abakristo kandi akomeza gukorera Imana mu buto bwe. Ariko igihe kimwe ageze mu rugendo yerekeza aho yatekerezaga ubuzima bwe bwajyaga, Imana iramubwira ngo umurimo w'ijambo ry'ukuri ugomba gutangirira mu Rwanda. Yabyibajijeho kuko u Rwanda rwari igihugu cyari kivuye mu mwijima, mu icuraburindi hari inyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Igihugu ari umuborogo, abantu harimo imfubyi, igihugu cyarasenyutse, nta buzima buhari. Imana irambwira ngo jya mu Rwanda kuko aho niho uzakorera uriya murimo, wongere utange ubuzima. Uko niko umurimo wa Zion Temple waje gutangira. Aza mu gihugu cy'u Rwanda, ahageze cyari kiri muri kawo, cyari mu busa. Imana itangira kumukoresha n'abandi bakozi b'Imana batandukanye Imana yari yohereje muri kino gihugu. Hatangiye igicaniro cy'amasengesho ndetse n'ihuriro ry'amatorero. Hari igicaniro cyaberaga ku Nkuru Nziza gihuza amatorero yose. Umushumba mukuru intumwa Dr. Paul Gitwaza hamwe n'abandi, hatangira igikorwa cyo gusengera igihugu mu nguni zacu zose no kugihanurira. Uko niko Zion Temple yaje kuvuka muri 1999. Imaze kuvuka yatangiriye hano i Kigali, itangira ritoro rimwe kugeza uyu munsi wa none. Nyuma y'imyaka 25 rimaze kugera mu bihugu 135. Muri bihugu 135 hari ubundi buzima butandukanye aho Zion Temple igera, ariko by'umwihariko mbaze mbabwira yuko Zion Temple nk'uko tubibabwira iyo dutera, ntabwo nta hantu handitse church, ni Zion Temple Celebration Center. Ni umusozi w'amasengesho abantu bahuriraho kugira ngo bahimbaze Imana. Tuyihimbaza dushingiye ku byo yakoze, tuyihimbaza dushingiye ku umugambi Imana ifite kugira ngo tushobore kuwamamaza binyuze mu ijwi ry'ubuhanuzi. Zion Temple rero imaze kubaho yahinduye ubuzima bw'abantu benshi. Igihugu cyari gisenyutse nyuma ya Jenoside, hari hakeneweho reconciliation, hari hakeneweho kongera kunga imitima y'Abanyarwanda ubwabo no kongera kuyunga n'Imana. Hari hakeneweho kubakwa igicaniro, kuko igicaniro cyubatswe ubuzima burahinduka. Igicaniro Bibiliya itubwira ko igihe cya Nowa nyuma y'umwuzure yongeye kubaka igicaniro, Imana ihumurirwa neza, Imana irarahira, ishiraho ihamira bwa ngo uhere n'umunsi wa none ntabwo uzongera kurimbuza isamazi. Hazaho wa mukororombya nk'ikimenyetso. Mu Rwanda rero habonetse igicaniro, Imana yagihindura ubuzima bw'Abanyarwanda bugenda buhinduka, buva mu mwijima bujya mu muco, buva mu buzima bwari budafite ibyiringiro bugana mu buzima bufite ibyiringiro. Uko niko itorero ryatangiriye hano mu Rwanda rya Zion Temple rikwira mu bihugu bigera ku 135 kugeza uno munsi wa none. Zion Temple ryatangiye ari itorero rimwe, ariko rimaze kuba amatorero nanone agera ku 135 ari mu migabane y'isi yose. Ibyo ni Imana yabikoze mu mugambi wayo ya kugeza uyu munsi wa none. Nyuma y'imyaka 25 Zion Temple itangiye, ubuzima bwarahindutse. Imana yagiye itanga ihishurirwa mu buryo bwagutse, harimo na Afurika haguruka tuza kubabwiraho. Ariko mu gihe cy'imyaka 25 ihari imbere, nanone Zion Temple ifite intego yihariye kugira ngo hari ibihanda bitanu
tugomba guhangana nabyo muri ibyo bihana bitanu hariho namabuye atanu nka yayandi Dawidi yakoresheje ubwo yatsindaga igihanda cya Goliyati muri ibyo bihanda bitanu harimo igihanda cyo kuramya ibigirwamana cyo kuva ku mana igihanda cyo kuramya ibigirwamana icyo gihanda ibuye tugomba kugiteresha nuko tugomba kuvuga ubutumwa bwiza abantu bari baravuye ku mana bakagaruka ku mana igicaniro kikongera kigasanwa ubuzima bw'Imana bukongera bukaza Imana igahumurirwa neza ya tukongera tugakomeza kwagura umurimo w'Imana dushinga amatorero hirya no hino igihanda cya kabiri ni igihanda cy'ubujiji Zion Temple abantu benshi bayiganamo ntabwo gusa ari itorero ahubwo bayifata nk'ishuri rya university urebye inyigisho zigirwamo higishwamo inyigisho zihindura ubuzima bw'abantu abantu bakava mu kutamenya bakakira umuco w'Imana ikindi gihanda ni igihanda cy'inzara igihanda cy'ubukene Zion Temple yigisha abantu gukora kugira ngo bave mu bukene kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo tuvuge yuko abakiranutsi bazagubwa neza bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo rero Zion Temple itoza abantu gukora abantu benshi baje muri Zion nta mirimo bagira ariko uyu munsi wa none bamwe bafunguye amakampani abandi Imana yaguye business zabo bitewe n'inyigisho bahabwa muri Zion Temple rero icyo ni gihanda cy'ubujiji binyuze mu gutoza abantu kumenya Imana mu gutoza abantu binyuze mu cyo twita discipleship hari inyigisho mu byiciro mu nzego zitandukanye icyiciro cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane cya gatanu iyo umuntu azirangije azivamo azi icyo gukora azi icyo Imana yamuhamagariye icyo azaba cyo hano ku isi ya harimo igihanda cy'ubuzima ubuzima dukeneye ubuvuzi buteye imbere uretse gusa ubuvuzi buteye imbere ariko n'uburyo tugomba gutwara imibiri yacu bibiri atubwira ngo imibiri yacu ni urusengero rw'umwuka wera kandi tugomba kuba dufite ubuzima bwuzuye mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umubiri ndetse no mu bugingo dufite amarangamutima meza dufite umwuka mwiza dusabana n'Imana kandi dufite n'amagara mazima ya hakabaho n'igihanda cy'ubutabera cya justice Zion Temple ni itorero ritegura abantu abamisiyoneri kugira ngo bajye ku misozi irindwi muri iyo misozi irindwi uwa mbere n'imiryango kugira imiryango yacu ishobore kubakwa neza tubashe uwa kabiri n'uburezi kugira ngo abana bacu barerwe neza uwa gatatu n'umusozi w'idini kugira ngo tugire baramye abantu bazakorera Imana neza bayiramya hariho ndetse n'umusozi wa politiki ku musozi wa politiki niho hariho ubuyobozi bwiza iyo ubuyobozi bwiza buri mu gihugu bibiri atubwira ngo igihugu abakiranutsi bagwiriye mu gihugu igihugu kigubwa neza igihugu gikeneye abakiranutsi gikeneye ubutabera imanza zitabera kuko Imana yacu ni umucamanza utabera bene data Zion Temple nababwira yuko atari idini ahubwo ni umugambi w'Imana ku isi kuko dufite mission yo gutegura umugani wa Kristo kugira ngo igihe Kristo azaza asange umugani wa Kristo yiteguye atabebera binyuze mu nyigisho zitandukanye binyuze kuri iyo misozi irindwi bimaze kubabwira binyuze mu kuhangana n'ibyo bihanda bitanu maze kubabwira dufite n'amabuye atanu yo gushobora kubitsinda nk'uko Dawidi yanesheje Goliyati bavandimwe nababwira kuko umugambi wa Zion Temple ni mugari ni muremure kugeza ubwo Kristo azagaruka agasanga itorero rya Kristo ryiteguye ni ukuboko Imana ikoresha kugira ngo ibashe gutegura itorero rya Kristo ariko kandi rikorera no mu misozi kuko ubuzima bwacu Zion Temple nk'uko nabibabwiye n'ubuzima tubamo hanze ku cyumweru tukajya muri celebration iyo tumaze kwiga za nyigisho tukajya mu buzima busanzwe mu kazi ugiye gukora niba ari mu burezi niba ari no mu buhinzi niba ari mu miryango ku bijyanye n'imibanire niho ubuzima
bwa zen temple bwa authentic ubuzima nyakuri bw'umukristo nyakuri bubera hanze iyo tuje mu rusengero tuba tuje guhimbaza imana no kuyiramya no kongera kuyumva hanyuma tugataha ngiye impamvu imana yaduhaye guhishurirwa n'uyu mugambi wa Afrika haguruka kugira ngo dushobore guhagurutsa Afrika ubuzima bw'umuntu iyo buhagurutse urugo rwe rugahaguruka umuntu akava mu bujiji akava mu ndwara akagira uburenganzira n'ubutabera babwije ukuri icyo gihe ubuzima nyakuri wabutangiye iyo mpamvu tubwita kuko ari ubuzima nyakuri ni igitabo cyateguwe na Authentic Word Ministries Zion Temple Celebration Center ni igitabo cyitwa Africa Arise and Shine A 25-year journey of awakening the continent. Afrika haguruka urabagirane urugendo rw'imyaka 25 yo guhagurutsa uyu mugabane wacu wa Afrika. Ni igitabo rero kirimo ibice bitatu harimo igice cy'amateka bimwe mu by'abambanjirije bavuzeho amateka y'ukuntu uyu murimo watangiye ukuntu Afrika haguruka yatangijwe mu Rwanda ni igitabo nanone kivuga present cyangwa se ibi bihe turimo aho igiterane kigeze uyu munsi nkuko Pastor Robert yarabivuze uko hagiye habaho impinduka mu myigishirize cyangwa se inyigisho zatangwaga n'ibyagiye biba mu giterane hakabamo igice cy'ejo hazaza future cyangwa se ibyo twifuriza uyu mugabane wa Afrika ibyo twifuriza ejo hacu hazaza nk'abanyarwanda yego ariko nk'abanyafrika ni igitabo nanone kireba impact cyangwa se ibifatika byabaye muri iki giterane mu buryo bufatika imibare harimo ndatanga ingero zihuse ariko hari byinshi kubera ko yurebye imyaka 25 iki giterane kibaye ni imyaka abantu basengaga abantu basengeraga u Rwanda basengeraga umugabane wa Afrika bigaga ku buryo bahindura ubuzima bwabo buryo bahindura uyu mugabane ni imyaka 25 hafi iminsi 10,000 ibintu rero byabaye muri iyo minsi hafi 10,000 ni ibintu byinshi ntago byose byajya mu gitabo kimwe n'ama editions menshi ariko hari ibikorwa bifatika byagiye biba bimwe mu byihuse hari amashuri yagiye atangizwa hari za businesses abantu batangiye abantu bitabiriye iki giterane kuko iki si giterane kireba iby'umwuka gusa cyangwa iby'iyobokamana gusa ni igiterane ni nk'amahugurwa abantu babaje kwihugura mu bucuruzi babaje kwihugura mu burezi abantu babaje kwihugura no mu myizerere abapasiteri baza muri iki giterane ku musozi ibyo twita umusozi cyangwa se sekiteri y'idini abapasiteri baje bigishwa uburyo bayobora amatorero yabo neza hari abagiye batangiza amatorero cyangwa se ibyo twita za ministeri imirimo bakora hari ibifatika turebye imwe mu mibare y'ibyabaye muri iki giterane imyaka 25 dusanga abantu hafi 10,000 barakejejwe abantu hafi 408 barabatijwe iki giterane cyitabiriwe n'abantu hafi 279 279 iki ni igiterane ubutumwa bwavugiwe muri iki giterane bwarebwe byibuze inshuro 440,000,000 ku isi hose ni ku mbuga nkoranyambaga media coverage n'uburyo inyigisho z'iki giterane zagiye zitambuka imibare dufite itwereka iyi myaka itambutse kuva twatangira gukoresha streaming kuko hari imyaka igiterane nanone cyabaye ari amakasete gusa abantu bafata amakasete bakayohereza bene wabo hanze ariko kuva twatangira streaming kuva twagira radio na televiziyo byacu ubutumwa bumaze kurebwa inshuro zirenga 440,000 ubu ni ubutumwa rero bumaze kurenga u Rwanda bukagera mu Banyafrika kuko iki giterane gikurikirwa kuri Star Times ahantu Star Times igera kuri Canal Plus n'abantu bitabiriye iki giterane muri iyi myaka ishize bagiye basubira iwabo nk'uko Pastor Robert yabivuze bagiye basubira iwabo ibintu bigishijwe bakabishyira mu bifatika mu bikorwa bubatse amashuri abatangije ubucuruzi
mu bihugu byabo muri communities zabo iki giterane cyagize impact rero Authentic Word Ministries yafashe icyemezo cyuko yatanga incamake y'ibyabaye mu gitabo ngira ngo turabizi ushobora kuba ntari buvuge neza hari imvugo yo mu gifaransa ivuga ngo les paroles s'envolent et les écrits restent amagambo turayavuga akaba yaguruka akagenda ariko ibyanditswe bihoraho kwandika rero ni intwaro ikomeye yo gusigasira amateka yacu nka Authentic Word Ministries kandi turatekereza ko icyatari cyo gitabo cyonyine ariko twatekereje ko kuri isabukuru y'imyaka 25 hasohoka igitabo gitanga mu ncamake ishusho ya y'uyu murimo y'iki giterane hari nabantu baba batazi ibituvuga by'imisozi bati imisozi niki iki gitabo nanone gisobanura imisozi niki kireba imisozi ku rwego rwa Afrika ese umusozi w'umuryango kuri Afrika uhagaze ute watangiye ute uhagaze ute ese kuri governance ku buyobozi muri Afrika bwari bumeze bute nyuma y'ubukoloni uyu munsi ubuyobozi bumeze bute iki gitabo kireba iyo misozi ariko kikareba no kuri party ya future igice cya future iki gitabo kikareba ibyiyumviro cyangwa se ibitekerezo tugomba gutekereza harimo amashapitre amwe namwe nka Africans connecting in destiny abanyafrika guhuriza hamwe kugira ngo ejo hacu hazaza nk'abanyafrika hazaba ari heza hariho chapitre yitwa standing on the shoulders of the great duhagaze ku bitugu by'abakomeye ni chapitre yandikiwe urubyiruko ndetse n'abayobozi bariho mu nzego zitandukanye uyu munsi gutekerereza ejo hazaza kuko umugabane wa Afrika niwe umugabane the youngest continent ufite urubyiruko rwinshi ese urubyiruko rwejo muri izo sekteri zose rurimo gutegurwa gute turategura abacuruzi bejo hazaza mu myaka 25 gute turatekereza gutegura ababyeyi bo mu miryango mu myaka 25 gute abakozi b'Imana mu myaka 25 barategurwa gute abapasteri bejo hazaza niko navuga abarezi bejo hazaza barategurwa bate hakabaho na chapitre ivuga ngo the role of the church in discipling Africa uruhare rwa Afrika mu gutegura uruhare rw'itorero mu gutegura Afrika y'ejo hazaza itorero ni ahantu abantu benshi ntabwo tureba Zion Temple turavuga amatorero yose turavuga umubiri wa Kristo amatorero ni ahantu abantu bose bajya ku cyumweru abanyafrika ni abantu bagira imyizerere n'iyobokamana abantu bajya gusenga ku cyumweru mu matorero atandukanye ntabwo tureba Zion gusa ese barimo kubwirwa iki baratozwa gute kugira ngo ejo hazaza ha Afrika ejo hazaza h'ibihugu byabo bitureba u Rwanda gusa bategurire ejo hazaza niyo mpamvu iki gitabo cyanditswe kugira ngo kigishe kibashe bamwe gusobanukirwa amateka no kumva intumbero kuko mu bice bya nyuma hariho n'inzozi dufitiye umugabane wa Afrika hari parti twise prophecies for Africa ubuhanuzi kuri Afrika indoto dufitiye umugabane wacu mu ncamake igitabo rero kiri mu misiri imbere kiraba cyahageze kizagurishwa kuri Zion Temple ariko kizagurishwa no mu yandi ma libraries cyangwa se aho bagurisha ibitabo muri Kigali vuba hangaha ku mbuga nkoranyambaga tuzabibamenyesha Zion Temple ikora ku misozi itandukanye ariko by'umwihariko uretse ubuzima bw'ubusabane n'Imana no kongera gusabanisha abanyarwanda ndavuga abanyarwanda kubera ko niho yatangiriye ariko nahigeze hose abantu barongera kandi bakiyunga ryajwe ry'ibyiringiro rituma abantu bongera kwiyunga bari bafite amacakubiri ico ni kimwe turabona u Rwanda rwarahindutse uruhare rwa Zion Temple mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ni iki ku mutima nishimwe du celebrating atuvuga tuti kubera ubutumwa bwiza ubutumwa bwa authentic bwatumye abanyarwanda bongera kwiyunga ariko nanone ntabwo gusa ari mu rugo rwego rw'ubwiyunge no mu rwego rw'uburezi Zion Temple ifite ibigo by'amashuri yatangiye kandi naho twigisha indangagaciro za gikristo
n'ubumenyi busanzwe dufite ibigo bitandukanye hirya no hino mu gihugu uhereye ku rwego rwa nursery school primary ndetse na secondary ndetse dufite na projet ikomeye cyane ya ishuri rya university ryitwa Aku Authentic Kingdom University ya nanone dufite ibindi dushimira Imana ku bijyanye n'ubuzima nkuko twabivuze mbere ubuzima ni kimwe twitaho dufite ibigo nderabuzima bituma twita ku buzima bw'abanyarwanda kugira ngo aho turi babashe kubaho bafite ubuzima buzira umuze nanone twintervena mu kumusozi w'itangazamakuru dufite radio na televiziyo bituma bwa butumwa bwiza dufite busakara bukagera ku bantu benshi kandi ubuzima bwabo bugahinduka izo ni impamvu zikomeye ariko kandi no muri social no kuvuga no kubanisha nibyo natangiye social ifitanye isano na reconciliation ariko mu gihe habaye ibibazo bitandukanye zen temp ifati ya mbere mu rwego rwo gutabara mu rwego rw'ubufatanye n'ubuyobozi bw'igihugu zen temp irimo hari ibikorwa bitandukanye tugenda dukora dufite rero byinshi bisaga nkuko twabivuze imyaka 25 iminsi irenga 10,000 ubuzima bugenda buhinduka uko bukeye n'uko bwije hari abana bavutse muri iyo myaka ubu n'abagabo benshi barangana na bamwe barahangaha ubuzima bwabo bwarahindutse n'aba authentique umusozi wose bahagazeho bajyana aho ubwami bw'Imana murakoze ubundi uko kugira ngo byumvikane ndasobanura uko igiterane kimeze hazaba haba inyigisho mu gitondo saa 3 kugera saa 7 inyigisho mu matsinda atandukanye nkuko twabivuze itsinda rizaba rikurikira inyigisho ku burezi bazaba ari UNK ku idini bazaba bari muri Anglican ku idini bazaba bari muri Zion Temple ku muryango bari muri Anglican hanyuma kuri business bari muri Four Square abanyamasengesho bari muri Calvary summit rero ni inyigisho ubundi tumenyereye mu biterane ko haba ivugabutumwa riza n'ububyutse ariko atari kwiga inyigisho z'abantu bafata note bakabaza ibibazo bagasobanuza noneho bakahavana yenda n'umukoro inyigisho rero za zo twise summit nicyo zigamije no kuvuga ngo haenda nkange background cyangwa se ishusho y'ibintu iyo urebye ku musozi w'idini ifashe ijanisha bavuga ko ku mugabane wa Afrika abakristo barenga bagera bari hafi ya 50%. Hafi ya 50%. Iyo gice cya Afrika kirimo abayikirimo Islam kinini none umuntu yakwibaza se habaye ivuga butumwa niba twemera ivuga butumwa umukristo akabwiriza undi muntu umwe utari umukristo ni ukuvuga ngo Afrika twayibwiriza yose ariko ni iki gituma ibyo bintu bitagerwa ahari abakora ku kazi si uko tutagakora neza nshatse nagarukiraho inyigisho ku musozi w'idini zigamije kwigisha abakorera kuri uwo musozi abapasiteri abayoboye za ministeri abavugabutumwa abo bapotre abayoboye amashuri ya bibiliya kugira ngo habeho ivugabutumwa habeho kwigisha abantu mu matorero mu buryo buri authentic doctrine y'ukuri kugira ngo itorero rigire impact rigire uburyo rihindura ubuzima bw'abantu aho ni ku musozi w'idini twumve rero ko ntabwo ari ukujya kubabwiriza kuko abenshi baba barimo abari n'abapasiteri nayo mpamvu atari igiterane cy'ububyutse mu gitondo ndagaruka kuri icyo kintu cya summit hanyuma ugakomeza ukajya ku musozi w'umuryango ubundi umusozi w'idini niho ibintu byose bisa naho bishibuka
ni umuntu byose tubyigira kuri uwo musozi tukabijyana hirya no hino. Ni ukuvuga nk'uko ijambo ry'Imana rivuga turi umunyu w'isi, turi umucyo. Ni ukuvuga ngo bituruka ku musozi w'idini tukajyana uwo mucyo, tukajyana uwo munyu ku misozi itandukanye. Tugiye ku musozi w'umuryango, kubaka imiryango dukurikije indangagaciro za Gikristo, twifashishije indangagaciro za Gikristo. Nanone hazaba hariho muri izo summit kuganira umuryango usobanuye iki, inshingano zacu ni izihe ku bagize umuryango. Umuryango ubundi traditionally haba hari umubyeyi w'umugabo, umubyeyi w'umumama, abana, abo bava inda imwe, umuryango mugari, yenda aho abafite bagiriwe ubuntu, bafite ba sekuru, bafite uwo muryango. Umuryango ubundi usobanuye iki? Umuryango ni gahunda y'Imana. Umuntu ntabwo yisanga mu muryango par hasard cyangwa mu buryo bw'impanuka. Haba hari impamvu aba ari muri uwo muryango. Urimo ararerwa, hari icyo usabwa, hari n'icyo utanga mu muryango. Bibiliya ibisobanura neza. Izo nyigisho rero zizaba zihari nanone tuvuze kuri summit, twiga abantu basobanukirwa, basobanuza, babaza ibibazo, twumva agaciro ko kubaka umuryango ushingiye ku ndangagaciro za Gikristo. Umuryango ni design, ni ikintu cyashyizweho n'Imana. Ariko nagira ngo yendaho twiga ngo twumve neza icyo izo nyigisho ziba zigamije gukumira naho umuryango ugeze ku munsi wa none. Iterambere ryitwa iterambere riragenda riza risenya umuryango. Aho iyo uwo muryango twari tuzi cyangwa uwo Bibiliya itwigisha uwo ari wo, iryo terambere riza rihutesha agaciro. Ritesha agaciro gushakana k'umugabo n'umugore, ritesha agaciro kurerwa ku inshingano zabo mu kurera umwana, kurera abana, ritesha agaciro ibintu byinshi cyane bijyanye no kurera no kubungabunga umuryango kugira ngo havukemo abantu bazima. Ikibi cyabyo nanone nta tutakirengagije, nanone usibye mu idini no mu muryango aho tuvuka benshi, yenda twese iyo umuntu yagize uburere bubi birakurikirana, turabizi bikurikirana umuntu uburyo azabaho ndetse n'uburyo yitwara. Ni ukuvuga ngo ababa bazakorera ku musozi wa business w'idini n'indi misozi y'uburezi n'ibindi, iyo mu muryango batahawe ibyo bagomba guhabwa, batarizwe neza muri make, bavamo abantu batuzuye, bavamo abantu bakora ibintu mu buryo butandukanye nuko bagombye kubikora. Kuko ngo haba humvikanishwa inyigisho zijyanye nuko umuryango ukwiriye kuba umeze. Ni ibintu abantu dukwiriye guhugukirwamo kandi tukamenya n'ibiturwa n'ibirwanya n'imbaraga zirwanya umuryango. Nanone dukomeje ku musozi w'uburezi, uburezi dusangamo ubumenyi, ariko nanone hari ibibazo bihari mu burezi. Bya bintu twavugaga biduhiga bisa n'ibizana n'iterambere, bisenya umuryango, byangiza urubyiruko, akenshi biza binyuze mu burezi. Mu burezi ntihaboneka ubwenge, ariko ijambo uburezi ni ijambo riremereye cyane. Nuko ngo biha isura cyangwa bishepinga umuntu uwo ari we, imitekerereze ye, ibyo azi gukora, uburyo abikora, indangagaciro, ibyo kirazira kuri we, ibyo yagomba kwirinda, nawe bikamuvanamo umuntu wuzuye. Nanone muri izo nuko ngo muri iyo summit haba hari kwigisha uburezi bwiza n'uburezi bujyana n'indangagaciro, uburezi burimo indangagaciro. Indangagaciro nta handi tuzivoma ni mu Bukristo, ni mu ijambo ry'Imana. Muri make summit ni muri ubwo buryo tuba dusesengura, tuba dufite abigisha beza bakigisha, hakabaho kubaza ibibazo. Murazi iyo umuntu ari mu giterane avuga ubutumwa ntabwo bamubaza ibibazo, avuga ubutumwa bw'ububyutse, ariko ntabwo haba igihe cyo kubaza ibibazo ngo umuntu amusubize inyuma ati hari ahantu wavuze gutya, washatse gusobanura iki. Aba ari umwanya rero aho abantu biga batuje bagasobanukirwa, ndetse kugira ngo byumvikane neza hakavamo n'umukoro. Turize tugiye gukora iki, ibi bintu byo twize twabishyira mu ngiro gute? Noneho kuri iyi myaka 25 abantu babibaza ati se ibi twabishyize mu ngiro
ariko hanga habyarakoze ahabyagenda gute none hakaba reflection bifuje ko ngisanisha na ego holistic approach ari no bavuze ati Afrika haguruka way forward cyangwa iradusira ni haguruka bigende gute icyambere ni iterambere rya Afrika Afrika ngaha twese ntabwo twirengagije amateka ya Afrika nibirimo namakuru twumva umunsi kuwundi agaciro k'abanyafrika Afrika nubwo tuvuga ngo turakize ku mutungo kamere imibare n'ubushakashatsi bugaragaza ko Afrika ariyo igifite ubutaka bunini cyane bushobora kwera kweramo ibiribwa ishobora kugaburira n'isi nibihugu bimwe bya Afrika bavuga ko ibihugu nka bibiri bishobora gutanga umusaruro ushobora gutanga ibiryo ku isi ariko tukanga tukaba bakene nuko ngo cyane cyane bigana icyambere ko tutafite ubumenyi bwo kubyaza umusaruro mutungo ga kamere wacu ikindi cya kabiri oppression gukandamizwa byahereye kera igihe cy'ubukoloni kugeza n'ubu aho usanga ibihugu bidafite uburenganzira ku mutungo wabo badashobora gukora ibyo byo bumva ko ari byo bikwiye byo bagomba gukora Afrika haguruka rero izatuganira tuganisha aho ngaho aho tugomba gufata inshingano zacu ahubwo tugomba guharanira ibyacu nk'abanyafrika tukabihagararamo neza tukubaka ubushobozi bwo gushobora kubyaza umusaruro umutungo wa Afrika ubwo n'abana b'abanyafrika ni nayo mpamvu harimo ya element ya diaspora aho bagiye bakiga iby'ubuhinzi bakiga ikoranabuhanga kubigarura bikagirira akamaro abanyafrika ibintu bikatangira gukorerwa muri Afrika hakaboneka utuzi mu banyafrika kuko Afrika yagaragaye nk'ikizi ibindi bihugu yo igakomeza gukena ibyo biterwa n'iki niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo twese twaremwe kimwe turuzuye turi abantu bafite ubwenge nkabo no mu mashuri tujyayo tukiga tukabarusha turabarusha tukabona amanota meza ariko birapfira hehe icyo ni ikibazo kigaruka cyane cyane mu nyigisho za Afrika haguruka kandi ni nayo ntego kugira ngo abariho tuganisha Afrika nuko ngo n'ubuzima bw'abanyafrika kwakira inshingano zacu nk'abanyafrika murazi abanyabwenge b'abanyafrika bakorera hanze y'umugabane wa Afrika kubera gutakariza icyizere umugabane wabo bumva nta mahirwe ahari bumva batamererwa neza ariko ibyo nyine ntabwo ibyo ni Afrika haguruka n'ibyigamije kugira ngo isubize inyuma to reverse it kwa ngo gusubiza inyuma abantu bumve ko Afrika hari ibyiringiro ubonye ubumenyi wungutse ikintu yumve ko yakigarura akagikoresha kubaka umugabane wa Afrika so holistically ni ukuvuga ngo turareba ubuzima bw'umunyafrika imibereho ye mu muryango mu myizerere ye uko akora business mu myidagaduro turabizi abakinnyi b'abanyafrika bakina mu maclub akomeye cyane ndetse ntabwo ari amaclub bakinira n'ibihugu ugasanga igihugu nka France gifite abirabura aribo bagize equipe nationale ariko wagaruka ugasanga none France ijyanye igikombe cy'isi ahangaha ntacyo tunagerayo no hafi ya finals aho umuntu akibaza se ikibazo kiri hehe ngo no guha agaciro impano zacu no kuziteza imbere byose ibyo byose bikubiye muri muri Afrika haguruka n'icyerekezo cyayo ya ni muri urwo rwego rero Afrika haguruka igenda yaguka iraguka gute mwabyumvise ko uretse n'amatorero yarenze ibihugu n'imigabane byaherekwa rimwe abanyafrika yepfo bararihawe muri Ethiopia bararyakira ariko reka mvuge by'umwihariko kubijyanye n'umubiri wa Kristo iki ni ikimenyetso gihamya yuko Afrika haguruka buri wese yumva ko ari iyi iyi ni ownership kumva kuko intego zayo ziratureba twese nk'umubiri wa Kristo ica kabiri iyo habayeho ubufatanye ubumwe n'imbaraga twese turijwe
ariko iyo duhuje ijambo ry'Imana turi ngo babiri iyo bahuje umutima ijuru rirakinguka kandi ababiri baruta umwe. Kuri twebwe rero kuba imiryango ikingutse amatorero yandi duhuje kwizera ndetse n'umusozi wa education mufite ko muri Yerika ariho tuzakorera nuko aho ari ku musozi koko w'uburezi. Rero ndumva Afrika haguruka igenda ifata indi ntera kuri twebwe n'icyo bisobanuye. Ica kabiri nuko Abanyafurika by'umwihariko itorero umubiri wa Kristo wumva neza kuko iyi ari inshingano, ni umugambi w'Imana, ni inshingano niyerekwa ku Banyafurika by'umwihariko umubiri wa Kristo ari ryo torero muri rusange. Murakoze.